Burya Imana yanyihereye amagambo, abantu bagiye kuyanziza iravuga ati: "Jya bavuga, ntacyo bazagutwara, n'ubundi ejo bundi waba barushywa n'ubusa." Nkomeje kuyitegereza, irambwira ati ko ibyo nagusabye, ko ibyo wansabye byose nabiguhaye, ikindi ushaka ni iki? Ndayibwira ati: "Imana Nyagasani Rugira rugaba iby'ababyeyi, urubyaro n'abana, bigaba uko ushaka." Ariko njye ndagira ngo nyere ikintu kimwe cy'itike, nyere kumva imitima y'abakundanye. Ariko irambwira ati: "Ntizumvirize iy'abaryamye." Ni ukuraza kunkundira, unyihera umugisha nsubire mu rwuri. Umugisha nawuguhaye kandi akira. Ni ukuri akoze, urakabyara data. Urabizi, ibitugu byanjye biba byarikoreye imitavu, ntibikibasha kwikorera icyo kunywa. Naza kunkundira hano, nahabonye umwari mwiza utanywa, ahubwo umwaza umwanda, araza kungeza mu rwuri. Kandi data, numvishe ngo bamwe batanze impano zabo mu butumwa bugufi, abandi bazitanga kuri mobile money, ariko nanjye nk'umutahira, impano yanjye kayishyikiriza abageni. Bageni bahire rero, iyi ni impano yanjye nk'umutahira. Ba cameraman bakora akazi kabo, kuko ufotora beza ntiyigora, kandi ino foto wayijyana kuri banki bakaguha inguzanyo rwose. Nuko bageni bahire rero, muzabyare muheke, muzabyare hungu na kobwa, muzagira urugo rugendwa, sosisi isosi n'isombe byera bisimburana mu masorori, n'abasuye bose basanga mudasanzwe. Nuko ariko mukuru, ndagira ngo murebane mu maso, murebane mu maso, nanjye mundebe. Data, abageni bacu mbarebye mu maso, babonyemo akana mu jisho, babonyemo fils na fillette, Jules na Gisele, ariko nibashaka azabyare na Joseph. Nuko.